nanjye ntuye Nyamata ndashaka nomero ya urebe kuri posti zanjye nimero ziriho mamagare dupange none reka nihere promotion abantu bose bafite code zo mu karere ka Bugesera mu mujyi wa Nyamata niba ufite ikizami mu karere ka Bugesera inyamata nkwemereye promotion ariko ntabwo ndi buyivugire hano kuko izagira iherezo ntabwo ari ibintu bizahoraho ntabwo ari ibintu bizahoraho izagera igihe ihagarara ariko sinzi ngo nzabihagarika ryari ariko abantu bafite ibizami muri ibi byumweru bibiri wenda biri imbere nzabaha discount ikomeye cyane mu kwihugura niba uzi ko ufite problem yariyo yose mu kizamini cy'imodoka upfa kuba warakoze subscribe kuri YouTube channel yitwa UMUSONGOZi nta kindi kintu usabwa nuko uzukanyereka subscribe yawe ubundi igihe nkagutamo promotion abageneye kabisa abasongozi mwese muri rusange nongere mbibutse ko muri abanyabwenge utazateshuka kabisa na munyabwenge ushyanuka na munyabwenge uvuga ibintu atatekerejeho fresh before you talk think twice nibyo bya danger ndabemera cyane release what it is abantu muri Nyamata mwese mukeneye kwiga mukeneye gukora ibizami uyu munsi tuze guhurira kuri tere mbafashe nangire ngende mbata mu service nabageneye kabisa kiri urakabonye se